muri gatanu murari mwavuze ngo haleluya oraba satala babus werebo satala babus wowe waturutse Iburera Iburera ngeze hano saa 9 Iburera uvuye Iburera ngeze hano saa 9 Imana irambye ngikubakiye urugo abatabishaka ibikoze guhereye isaha Amen Maze gatatu ndi kurara Maze gatatu ndi kurara mpagaze Umaze gatatu uri kurara uhagaze Yego Kandi guhereye isaha ubusima washizwemo n'indambara z'abantu Imana irambye ngo iraziranyije kabiri Imani gukuye izina ryo kwitwa indaye parinda Imani gukuye muri icyo gisebo bagushizemo wavuze ngo haleluya Hey Werebo satala babos Uwe mama aguruka Fatima aguruka kuramo icyo gikapu tambukari wowe nawe waturutse kanombe kimirongo wowe imana irambye ngikukora igitangaza ugisoka muri aya materane amen ibyo abantu bishe imana irabizuye amen nyabwe cyo kandi kuri itariki ugiye gusekera imbere y'abatifuzaga ko waseka amahirwe yawe y'ibyishimo Imana irayagaruye. Amen. Amen. Oh. Oh, mama. Imbaraga zabakugendagaho Imana zitesheje agaciro. Haleluya. Guhereye isaha Imana ambwiye ngo umubabaro wazanye Imana irawukumaze. Amen. Kandi uburwayi bwo mu nda Imana ibutesheje agaciro guhera isaha. Amen. Oh. Haleluya. Akira miliyoni enye Imana iguhereye muri aya materane. Kwavuze ngo haleluya. Hari abantu bashaka amafaranga. Bashaka amafaranga. Bashaka amafaranga. Wahagurutse ukakira amafaranga haguruka ubwira abantu barindwi ubabwire ngo ugiye guhura n'amafaranga muri aya materane hari abantu biteguye guhura n'amafaranga muri aya materane Imana yongeye kugarura umurasire ku buzima bwawe. Bwira mugenzi agaciro umurasire w'Uwiteka wongera kurasa. Hari umuntu witeguye umurasire w'Uwiteka ku buzima bwe. Hari umuntu witeguye umurasire w'Uwiteka ku buzima bwe. Umurasire w'Uwiteka ugiye kukurasira kandi amaso y'Imana azaguhoraho kandi Imana igiye kunesha abanzi bawe. Wazamuye haleluya. Imana igiye kongera igusetse uritegura guseka Imana igiye kongera reka dusengere uyu muntu wowe waturutse aguruka wowe Imana iguhaye akazi
Turutse mu karere ka Kirehe. Guhera uyu mwanya Imana yirukanye uburwayi mu rugo iwawe. Amena. Uri muranyumva neza? Yego ndi kukumva. Ikindi cya kabiri Imana iguhaye inzu mu mugi neza. Abantu bagomba kubona ko ari Imana wasigaye. Imana rya Yesu. Ikintu cy'amanegeka, amanegeka. Yego. Ahantu ntuye ni mu manegeka imodoka zikunda kuhagwa buri gihe. Imana igukuye mu manegeka ikujyanye mu mugi neza. Amen ndagakire mu izina rya Yesu. Kandi Imana yirukanye ingwara mu mubiri wawe mu izina rya Yesu. Amen amen. Nawe icyo gikapu ufite nta mafaranga yagendaga amagiye kujagendamo amafaranga. Wowe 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 winamye wowe siko mwitanye ba mwana wowe eh Imana nabwiye ngo iguhagurukirije amafaranga agiye kukwitaba abantu barakuyoberwa bakwitondere Imana iragutabaze twavuze ngo haleluya haleluya wakongera ngo haleluya haleluya Jacqueline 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 ari Jacqueline Jacqueline ugwaye ikibyimba imbere iyo bakubaga bari kuzahita upfa ko tuvuganye cyavuyemo aguruka Imana ntabwo ndi wongere kurira Imana igutabaye batabyumva amina wabasaga Imana ngo byacye bizasobanuka gute Imana irambwiye ngo umubo yaje gutabara ku wa gatatu naho urimo Imana irambwiye ngo ntiwongere gukuka umutima ku bw'umuntu wakomerekeje umutima wawe Imana igiye kugutabara ku buryo abantu bagiye kumenya ko ari Imana yagutabara kandi irambwiye ngo akira akazi akira amafaranga wavuze ngo haleluya kubyara umuntu ufite ibuye ku mutwe ndabuye azabyara mu izina rya Yesu haleluya twavuze ngo haleluya haleluya Imana yambwiye ngo hari ibyo kanje kugira ngo birekure umugisha wawe mu izina rya Yesu twavuze ngo amen wowe waturutse Sagara kimwe Sagara ubwenge bwawe bari barabutwara amasike kingani karwaye amaze nk'imyaka nk'itatu muzima mvu ibi byakubayeho mvana iki siko numva ubishaka cyane Imana ivuganye nanjye bamuhoye iterambere rye kuko ikintu bashakaga ni ukumwica asaze ku musozi kandi ikindi cya kabiri umuntu yaragiye agura inzoga mu kabari ya nzoga y'imena inyuma ya tuwarete agarura ivide aba ari ryo bongera gusukiramo uyu ngo anyweremo rya vide uko bakarigaruye arinywereyeho nibwo yahise atubwenge guhera uyu mwanya uko yaje mu nzu y'Imana Imana ihinduye ubwenge bwirabugaruye guhera isa araba muzima ubwo mutegereje ngo nditire imiyaga yarashize na malariya ngwara uyu munsi nitonze twavuze ngo haleluya wera so many plus Imana irambwiye ngo ikwambuye ikibazo ikwambuye ikibazo muranyumvise ma Imana irambwiye ngo ikwambuye ikibazo
nawe yongiye kuguhuza n'umugisha wari waragucitse. Amen. Kandi kuri yitariki Imana nambwiye ngo ayabandagiza hagaruki, ariko ikimana ivuganye nawe igiye kugutabara, ugiye gukora ku buryo abantu bagiye kugira ngo hari ibyo uri gukoreraho. Imana ifunguye konegisiyo yo gutera imbere ku buzima bwawe. Ukimana nabyo ngo hari ikigiye gukubita hasi, nawe kwinjize mu kazi k'abandi, ukomere mu izina rya Yesu. Twavuze ngo haleluya, haleluya. Abana bane badahuje basi, kandi byatangiye kukubaho. Mwana wa Tayiri he? Nimanga baba murugo. Ese ari hehe? Gisenyi. Eh? Gisenyi. Mweruka kuvugana ryari? Wera uyu mwanya tuvugane, ugiye kwitabwaho. Wari umeze kuri wenyine ku musozi, umusozi w'akababaro, umusozi w'ibigeragezo urarangiye. Bakwitondere, Imana iragutabaye mu izina rya Yesu.